Ngaho isi irashaririye bake nibo yahiriye besi muntu urava hehe gashirabake uragana hema isiyanone isiyanone ndabivuga aka kanya kankubwire mu makwi Samusoni ni igisambo nta kintu ceceka ntacyo wimbwira ngo ceceke mu makwi ntacyo namuhishe mu makwi Samusoni yaranshutse muha amafaranga nayo nibyo umuzungu urukumva yarambwiye ngo tujyamane igikapu cy'izo amafaranga ngihereza Samusoni arangije ndamushaka ndamuhura uko twari buhuri amafaranga navunikiye none ngiye sibona gasuzu kuza kugereka amazu yacu ngo yagure uranyumvira none turahuye Samusoni nago Ese wizirika kumbi no kubantu utazi. Wowe na sise ufite umugabo. Ibyo umugabo wawe se biranandeba ahubwo. Umva ndagira ngo nkubwize ukuri noneho. Uko ngana uko nguko nago kwire kwiruka inyuma y'abagabo bakuta bakubyenje n'uzingaye. Nk'uyu mukorera iki koko? Egero ni igende. Umugabo ntabyo nzi. Nani byo nitaye no kumenya. Samusoni nano gakunda abakobwa bateye nkawe. Wiki? Ibyo bishyira mu Samusoni. Ari he? Ufuze ngo iki? Umva ndakwishyira ku mugabo wanjye. Anjeli. Namu ngiye kwakira. Samusoni. Ako Samso, kuri umuntu mukuru koko waretse kwiteza abantu gatanga amafaranga y'abandi. Amafaranga nyine ateze uwo. Samso waretse kwiteza abantu. Ese sike nkuru yawe ntayumvishe? Nkuru yange se gende. Wayumvise wumvishe nibyo cyangwa wumvishe naruze? Nkuru
inkuru yawe na Angelique nayumvishe neza kandi ntushake kumbeshya kandi uko nabyumvishe udaconze neza umwe muri umwe bamufunga afunga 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 nagize ni inde agende y'amafaranga nagize izishe kuntegera mitwe inzanira amafaranga narariye nyengeza muzo wizo mbarumu ni ngewe eh yoyi murahangarika none subwo ntimwafatanyije ufatanye se ngewe hari kimenyetso wabona Yamaru bitekerezeho. Bitekereza isi. Gashirabake nta mbone. Gashirabake rero nkubaza. Muri samushakiye. Tudisabira kureba. Ubugira ngo mbone utugamba ryo ndivuga kwiza kano. Dore ka bagorekeye mwe mwe kugenda mumvuga agiye Samusoni. Ah. Angelique sawarera. Uri cana ngo dore musize inyuma hari yafasha amabengaje kugukubita. Wiki. Sawa no ho. Ngo. Gashirabake mu rugo kumushaka. Mane ayicyo kuzana umwe. Gusa byambabaje. Muzi wasinzwe cyo nakora. Erega mama kwi ngiye rwose no bungo ntago ndabyumva. Kuko ubusema amafaranga yasumbwiye papa yawe yafite nguko. Umva yewe hari afite nyine njye amakuru naye nitse neza. Sanjeke sa binyibwiri. Ako mama kwi nkimuna kubwiye ibintu ukaza kumutanga imbere y'abana. Urumva ko nta nisoni ufite. Urantunguye nukuri ntago numva kare wavuga bino bintu uzubibwire abantu bana ako njeriwe bifata nabi ntago ari kugutaranga kuko ikibazo ufite na papa muragifatanyije habayeho gufungwa bamufunga none se iso byiteye yereka tukagana umufaranga ko twe twabyumvikanye habarinze kubugira n'umuntu umenye ikibazo cyanjye nawe akoreshatse kunzanaho ibintu by'ubugegera rera amafaranga agomba kumuha amafaranga yanjye erega ndabyumva kandi ubuke ko bamufunze na utasigara nta kibazo kadufunga kugira amafaranga yarye wenyine kwese kwa fungo kugira ngo usangaje we ni manzi n'amaso ntabwo aramwe aramufangara yabonye yo wagitere yo shaka kufunga umva warakuze ntabwo naguye ariko ubona nje kureba gashirabake uziko neza neza gashirabake yibagiwe mama mama yararembye yararwaye gashirabake habe no gutekereza kuba yatweza amafaranga habe no kubaza amakuru nese undi ufite akazi kaze nta akazi mfite ndakene umva rutunaje kwirukamo inaha turamutse dukunze nakujyana I Kigali ukaba umfasha hari akantu manzi yashinze kare muturikeri wenda wagenda ukabumfasha wabo ndokoye n'ukuri ndakeneye mbabarira aho guzanjyane base na bamwiza nka ukuntu wabaye mwiza kigali rero nagara hano kwirukira ibintu byose no kubigendamo gakeya nange ubwo ariko ndimo kurangira vuba nza wabo kuze ehubwo imana iguhe umugisha n'ukuri nese bingi yindi ndagiye kubirangura sinababwiye ngo mufata mbabara umbwire umuntu agiye kurangwa manzi wambabari kureka iyo mikino kuko nese bamukwinariye nese imikino mba ndeka ni ibi ntabwo mba n'abasezerano ngo mujye kurangwa nk'ibi ngibi mbabara umbwire umuntu agiye kubirangura umva nkubwire ndakwinginze rwose niba wumva hari ikintu wamfasha mbabari rusange papa umubwire ibintu barimo babihagarike ibikeze kubiza ingenganira na Samusoni Samusoni ubona nganira nawe ngewe sinzi ngo ibintu ngo byo kwiba amafaranga ngo kugira gute ngo kugabana twibyabase Bayi byano. Mushiki wawe se ntago mwahuye. Inde se Angelique se ari hano. Angelique ari hano. Ndahari nyine. Ngwiki. Ariko Angelique, uri mu biki? He? Umuntu agushingiye business y'akabari agusize muri business none wohoshye uhagarutse waje hano. Wajye mu kazi. Ariko reka nkubwire maze nge nago ndi uva ntabonye Samusoni. Samusoni angeza aha. Ndashaka amafaranga yanjye. Ngo iki? Igikapu kizuye amafaranga. Amafaranga se yacu se? Yarakwibye se? Mva mu bwe ku byagenze. Hari ahaje umuzungu. Ura rikeri. Aguze rikeri yari afite igikapu cyuzuye amafaranga. Ndagifata, ndakiba, ngihereza Samusoni. Dupanga deal yuko ari bugende tugapanga aho duhurira amafaranga tukaza no kuyagabana. Angel agenda wenyine aragenda ndamushaka ndanamubura ari amafaranga nayo yavunikiye ngomba kuyabona nese ubwo urumva amafaranga atari ayacu amafaranga ni ayacu tugomba kuyarya
ayo mafaranga nayo yacu tugomba kuyatsindira ahubwo uko byagenda kose Samson agomba umva nkubwire urumva Samson agomba kuduha ayo mafaranga reka nze bikugiremo nge Samson leta nero ngubite sunzi se leta nero ngubite hazi agomba kuzana manzi babarira wikivanga mu bintu by'abandi pe babarira rwose amafaranga y'abandi babarekere ndukwinginze ariko umva mama kwi wagiye ureka kuba ikirogo ryo ngubura ubwenge uziko nk'aya mafaranga abara yatugirira akamaro hari ibyo twakoramo amafaranga y'Angelique na Samson amafaranga kureba hiki wabarekeye amafaranga yabo ngese ndeba hiki ntabwo amafaranga ntabwo nabangiye mu muri dio amafaranga agomba kuyazana ubwo sa uzangana na niyo mpamvu Samson yirirwa hano muri karitsiye yigize umuntu wa danje amafaranga agomba kuyazana ziba Njeri waje ryari singu nkawe urageye ubu uritoye uje hano gukora iki reka nta nisoni afite kwa Njeri nta no kunsuza sinago wari umwumvuye nkukumbura nkukumbura iki reka nkubwira umukobwa ungana nkawe urifata ukikingira kuri papa urumva ko nta nisoni ufite umva narabyumvise byarambabaje umva nkubwira Njeri ye ikintu mba nshaka ni amafaranga kandi Gashirabake arayama nta kindi iyo amafaranga Upangubwiye nuhiginye abavuze. Ako Angeli bwa wigize ibi. Tuvuga se ko wowe ikigari nabigabo biye bigutereka. Umva nkubwire, akazi nkora ntibyabura. Ariko ngiyewe icyo nitayo no gushaka amafaranga mu kazi nkora, apana kujya muri izo nzira zindi wovuga. Bagire ngo. Ubwire manzi, nubwo ntaga rubwana bwo. Ngiye Samusoni nawe na mushiki wawe. Yari ibyo amafaranga nange nayi. Arayama. Nimba ryo amafaranga nange nkayamwiba, ntaga ari kosa nakoze. Wazi gozari ni hehe? Wazi mujura ni mbari ibyana njenga mungiwa Uyumbu chari kosa Nasuguru mfa mfaranga tara yacu Mfa mge Samson tuchini ya mafaranga yacu Ibyo binuru kuivudisha Ngo mwe ngo niwa yari ibyana uka mge Duchini ya mafaranga yacu Mafaranga jenda tari Hakusiyo saa yacu Tuchini chene nara mafaranga Na chini chino muna shaka Mafaranga ya sumu reka mwaze manzi Mafaranga maza meza tano Rona manyia fiti mafaranga Nasa mafaranga na garai Na garai wa yegu hae Yes ya kuehi Na garai ibyi Mfa mge tuchini ya mafaranga yacu Rumba tuchini ya mafaranga Nga mafaranga sigara Niko Mafaranga sigara niko sikani hume Ako yibyo nibicyuvuga ngo amafaranga oraye maze na amafaranga sigara none se iriyanzu giye kugura iki sinumvise ngo giye kugura inzu udufaranga duke nani sigara nitwa nje kugura iriyanzu iyo nzu se ngo giye kugura niya si yasko se wambwiye ngarashaka gushira iriyanzu mufite ama kapotike ngo ngoki ni papa wawe rwose akuse kuri ikigo ry'ikirogo ryo ni ikigo rise nimba nari ngo nyimana ariko yakwigura umva ngo ubwize ukuri iriyanzu umva mu bintu utekereza iriyanzu nagirimo urumva ikindi kintu ngomba kumenya ayo mafaranga warugiye kugura iriyanzu yazane wende twemere duhombe hasigare macye ariko uyazane ni mafaranga yaguhereza yakundi manzu urambaza ari amafaranga wamaye kare mushiki wa yamaye wowe urambaza iki arakubeshya nanko kiruka ngayo wabonye nkiruka he umva nkubwire rero baragushuka Samson urashaka gukina nanjye ariko kuri kunkanga washaka gukina nanjye inkanga rwose isiyanone